Bahaye ikaze mwese ku rubuga iyungure urugamba amaze kumenyera yuko dusangira ubunararibonye butandukanye ariko byose ari ibintu bidufasha kugira ngo tubashe kubaho ubuzima bwiza kandi tubashe kugera ku nzozi zacu za buri munsi. Aha ngaha rero umuntu uhari umuntu ukurikira bino biganiro ni umuntu wifuza kugera ku nzozi ze kandi akazigeraho ari muzima. Umubiri ari mutaraga, ubwonko ari muzima ndetse akabasha kwenjoyinga ubuzima mu gihe tukiriho. Iyungure rero iduha ibiganiro bitandukanye byinshi mugenda mubona. Ndabashimira mwebwe mwese mwakoze subscribe kandi nshimira namwe mukurikira ibiganiro bica ku rubuga iyungure. Je ndi Mukase Josiane. Uyu munsi tujye kurebera hamwe imvugo 12 mu cyongereza bakunze kwita quotes zidufasha kugira ngo tubashe njyewe ubwanjye ku giti cyanjye zimfasha kugira ngo mbashe kwisunika mbashe gushaka kugeraho nifuza kugera mbashe kwisubizamo imbaraga. Impamvu nifuje kubaganiriza kotse nuko izi mvugo ziramfasha zituma niremamo icyizere zigatuma mbasha kumenya yuko hari ibintu bimwe na bimwe umuntu atabasha kugeraho. Ni imvugo baba barafashe bakazigira ntoya ariko zifite ibisobanuro bukomeye kandi zadufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Kotsi rero umuntu yakwibaza ngo zidufasha iki? Izi mvugo zidusubizamo imbaraga kandi zikadufasha gukomeza mu rugendo. Zidutera imbaraga zo kugira icyo dukora. Ikindi ziduha icyizere kandi zikanatwigisha. Ikindi kiyongereyeho zitwongerera ibyishimo mu buzima. Umuntu yakwibaza rero ngo kotsi ni ryari kuzumva. Umuntu yazumva ryari kugira ngo zibashe kumugira akamaro. Isaha iyo ari yo yose kotsi ushobora kuyishaka ukayumva ariko biba byiza kugira ngo uyumve mu gitondo cyangwa uyisome mu gitondo kugira ngo ibashe kugufasha kubyuka neza kubyukana imbaraga ubashe kubaduka bitewe n'iyo urimo gusoma. Kubera yuko twese tugira izitandukanye. Habaho izitandukanye. Hari zivuga ku mafaranga, hari zivuga ku buzima bwiza, hari zivuga ku mibanire n'abantu ndetse hari n'izivuga kubijyanye n'iterambere ry'umuntu ku giti cye. Njyewe rero uyu munsi nifuje kubaganiriza izanjye 12 zintera imbaraga, zinsubizamo imbaraga. Kugira ngo nawe nimba hari zigusubizamo imbaraga tuziganire hasi kandi utuganirize muri comment hanyuma natwe tubashe kumenya ngo izigusubizamo imbaraga ni izihe. Izanjye rero nizo ngiye kubaganiriza. Iya mbere navuga nyisanga muri Bibiliya. Bibiliya yo igira nyinshi cyane. Nubwo nkurikira nyinshi ariko ndabaha izingenzi zimfasha zikamfasha kubera ko nzireba iyo ndimo kureba ibijyanye n'imibandire y'abantu nkareba ibijyanye n'iterambere ryanjye nkareba ibijyanye n'amafaranga nkareba n'ibijyanye n'uburezi bw'abana. Izamfashije rero ni izingizi. Iya mbere nari mvuze nijyanye na Bibiliya. Bibiliya yo habamo nyinshi cyane ariko noneho iyo njyewe soma buri munsi kandi imfasha kugira ngo menye naho naca mu bintu bikomeye ikamfasha niyihe. Iba muri Yeremiya 29:10 haravuga ngo ngwerega ibyo eleganze ibyo nibwira nzabagirira na amahoro si bibi kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma ni ku Uwiteka avuga. Ni kuvuga ngo ibintu byose uri buhure nabyo kuri uwo munsi na amahoro si bibi. Ingi iramfasha cyane kubera yuko ituma ntegura umunsi wanjye kandi ibintu byose ntago ari amahiri ntago byose biba biri bugende neza ariko ikiza kirimo nuko Uwiteka avuga yuko ari amahoro atari ibibi. Ibyo ngibyo byose birimo kutubaho na amahoro ntago ari ibibi ahubwo birimo kutubaho kugira ngo bituremememo umutima w'ibyo tuzahura nabyo hanyuma. Aha ngaha ndahakunda cyane kuko haramfasha hatuma ntacika intege kuko mba nzi yuko hari ibyo Imana irimo kundemamo bizamfasha mu minsi iri imbere. Intege zo urazicika ho gakeya ariko ubuzi yuko byose bibereyeho impamvu hari impamvu byabayeho nimba impamvu yabayeho kugira ngo ikureme ibizaba mu gihe kiri imbere ni ukuvuga ngo irimo kugutegura. Voilà iyi rero ndayikunda kandi siyo yonyine harimo nyinshi cyane zidutera imbaraga ariko iyi ngiyo iri n'ahantu ku buryo mbasha kwisoma nkayireba mu buryo bworoshye. Iya kabiri nkunda ni ya Les Brown ahavuga ngo
ntuzatume uko abantu bagutekerezaho bibukuri. Anga mu cyongereza inyinshi ziri mu cyongereza iravuga ngo don't let someone else's opinion of you become your reality. Ni ukuvuga yuko abantu ko bagutekereza, abantu ntabwo ushobora kubabuza gutekereza, batekereza ibyo bishakiye. Umunsi wawe uri buhure n'abantu batekereza ibintu bishakiye. Iyo batekereje ibintu bishakiye rero, ntutume biba ariko kuri. Wowe uriyizi, uko wiyizi niko uri. Ntagari uko abantu bagutekereza bikugira uwuriwe. Gandhi we yaravuze ngo ugomba kuba impinduka wifuza kubona mwisi. Be the change you want to see in the world. Iyo byutse mu gitondo ugomba kwiha intego. Jyewe ni intego yuko nifuza kuba impinduka. Ntago ntekereza ngo abandi bahinduke. Oya, njyewe se ni igiki nshobora guhindukaho. Kuko nimpuye ni na situation cyangwa ni ikintu kingoye, ndibaza ngo se uruhare rwanjye ni uruhe. Ese nakora iki kugira ngo nadinge value? Ese nakora iki kugira ngo nzane impinduka? Impinduka jyewe nifuza. Ngomba kubanza nkabayo. Ingiyi ni ya gatatu. Iya kane nkunda cyane yavuzwe na Maxwell. Iravuga ngo ibanga ry'ubutsinzi bwawe rigenwa na gahunda z'umunsi wawe. Wow. Ibanga ry'ubutsinzi ni ukuvuga ngo ubutsinzi ni umunsi ku munsi, ni step by step, ni intambwe ku ntambwe. Ni ukuvuga rero intsinzi yawe iva muri gahunda ya buri munsi. Ntabwo byuka mu gitondo ngusange watsinze. Oya, ahubwo ibikorwa bigize umunsi wawe nibyo bizateranywa bikabyara intsinzi yawe. Ndabibutsa yuko turimo kuvuga kuri quotes, turimo kuvuga ku mvugo zimfasha kugira ngo zibashe kunsunika, zibashe kumpa imbaraga zo gukora ibyo ngomba gukora, binyerekeza ku cyerekezo cyanjye, binyerekeza ku ntego zanjye. Iya gatanu Maxwell yavuze nivuga yuko ikigaragaza gutsindwa ngo ni uguhagarika kugerageza. Buriya ngo abantu batsindwa ntago baba batsinzwe nkuko babitekereza. Oya, ahubwo baba bahagaritse kugerageza, baba babivuyemo. Buriya iyo ukomeje ukagerageza, ukabikomeza ukagerageza, n'abakoze amashanyarazi mujya mwumva inshuro bagerageje, abakoze indege mwumva inshuro bagerageje. Buriya gutsindwa ngo ni ukureka kugerageza. Ibi rero bituma hari ibyo ugomeza kugerageza, hari ibyo ukomeza kugerageza, ukavuga uti amaherezo tu nzabigeraho, nintacika intege, nintabivamo nzabigeraho. Dan Locke yaravuze ku ya gatandatu, aravuga ngo buriya ngo abanyamahirwe baba barubatswe mu mibabaro no gutsindwa. Ni ukuvuga ngo kugera ku mahirwe ntabwo ari ibintu bituruka mu ijuru ngo bize bikwitureho. Oya, ahubwo uba waranyuze muri frustration, warabonye gutsindwa kwinshi, failure nyinshi mu buzima, hanyuma noneho ibyo noneho bikakufasha kugira ngo ugire amahirwe yo gutsinda mu buzima. Iya karindwi yo ni quote ya Jack Ma. Jack Ma yaravuze ngo today it is hard, tomorrow will be worse, but the day after tomorrow will be sunshine. Niko bimeze, uko nguko niko ubuzima buteye. Uyu munsi birakomeye rwose, ejo nabwo bizaba bikomeye, ariko komera. Nyuma y'ejo, ni ukuvuga ngo ejo bundi ubwo ngubwo mu Kinyarwanda, izuba rizarasa. Izi quotes iyo umaze kuzumva zituma hari ibintu utareka, zituma hari ibintu utavamo, zituma naho waba wumva unaniwe cyane cyane wongera ukisubizamo imbaraga, ukongera ugatangira aho wari ugeze, ukisunika ukabasha kugera ku ntego zawe. We turi kumwe, ndagusaba kugira ngo ino video uyirangize kugira ngo ubashe kureba izindi zisigaye tugiye kuvugaho. Iya munani iyi ni ya Dave Ramsey yaravuze ngo children are sponge. They are going to be absorbed whatever is around them. So we need to be intentional about what surround them. Nkuko nabasobanuriye, hari igihe ugenda ureba kotsi zitandukanye. Nkuko nababwiye, mfite abana bane. Ni ukuvuga rero yuko ndeba n'iz'abana. Dave Ramsey we yaravuze ngo abana ni nka iponji. Ni ukuvuga ngo iponji yabzobinga ibyo uyishyizemo. Abana nabo rero bagerageza gufata ibintu bibari hafi,
bagereza gufata ibyo ubashyizeho. Noneho ugomba kubikora ubigambiriye kugira ngo umenye ibibazungurutse ni ibihe. Ese ibizungurutse abana ni ibihe. Ni ibiki ukora intentionally kugira ngo abana ari byo bafata. Ya ponje, eponje bavuze, ari byo bafata. Bishatse kuvuga yuko ibyo ubahaye ni byo bafata. Tugomba rero kugira ibintu bimwe na bimwe dukora intentionally kugira ngo ari byo bigira habits zabo, ari byo bigira attitude zabo, ari byo bibagira abo baribo. Uwacyenda nawe nkunda cyane ni Robert Kiyosaki. Robert Kiyosaki we yaravuze ngo successful people ask questions. They seek new teachers and they always learn. Ni ukuvuga ko abantu b'abanyamahirwe babaza ibibazo. Usanga rero kenshi mu muco wacu, usanga kenshi aho twakuriye, iyo umuntu abajije ikibazo afatwa nk'aho ari umuntu utabizi cyangwa udakurikira. Ariko burya ngo umuntu ubaza ibibazo byinshi nuba ashaka kumenya, nuba yanakurikiye. Kuko utakurikiye we nta nubwo abaza. Ariko abantu b'abanyamahirwe babaza ibibazo byinshi. Abanyamahirwe ngo babaza ibibazo. Tugomba rero kwiga kubaza ibibazo. Iyo tubajije ibibazo bituma tumenya kurushaho. Iyo tubajije ibyo dushaka kumenya bituma tumenya kurushaho. Ikindi kandi ngo bahora biga. Ni ukuvuga ngo kwiga ntibirekeraho. Hari video nigeze gukora ndimo kubasobanura mbabwira yuko abashakashatsi cyangwa abahanga bavuga yuko ubundi iyo umuntu arangije kwiga ahubwo aba ari bwatangiye. Kubera yuko ubuzima nibwo butwigisha. Iyo urimo muri teori gusa utaramenya pratique ngo ntago wiga kurushaho. Kandi muri learning model bavuga yuko 70% abantu babasha kumenya iyo bari exposed, iyo bari assigned, iyo hari ibyo urimo kubikoresha. Iyo uri muri pratique umenya cyane 70% kurusha wiga. Ni ukuvuga rero uhora ushaka kwiga, duhora dushaka kwiga. Abantu b'abanyamahirwe bahora biga, iteka ryose bahora biga. Icyacumi Zig Ziglar yavuze yuko ibyo warota wabasha no kubigeraho. Ibyo warota wabasha no kubigeraho. What you can dream, you can achieve. Kubera yuko ino quote idufasha kugira ngo tubashe gutekereza, tubashe kurota ibyo twabasha kugeraho. Kuko hari ejo nari nkurikiye, hari abantu nari nkurikiye bari barimo kuganira ku bintu bijyanye na leadership. Barimo kuvuga ngo nubundi ntushobora kubaza ubwonko bwawe icyo utigeze unabuha no gutekereza. Ni ukuvuga ngo ikintu utabasha kurota biragoye cyane, biri kure nk'ukwezi gutekereza no kukigeraho. Kurota rero nta kintu bitwaye, tugomba kurota ibyo turose kandi nta kabuza tubasha no kubigeraho. Icyacumi na rimwe ni ikijyanye n'uwitwa Suzy Alman, we yaravuze ngo ni byiza kugira ngo tubashe gushima ibyo dufite. Ngo ishimye ibyo ufite, uba urimo guha agaciro ibyo utunze, bifungura imigisha y'ibyo udafite. Iyo ushimye ibyo ufite, iyi ndayikunda, iyo ushimye ibyo ufite. Buriya kenshi hari igihe mu buzima turangazwa n'ibyo tudafite, ntiduha agaciro ibyo dufite. Kuko hari igihe utakaza umwanya wawe mu bintu bitafite akamaro, niko nabyita, ariko noneho ukareka guha umwanya ibifite akamaro. Reka mbahe urugero nk'uko twabibonye, tukavuga tuti abana ni iponje, nimba nabyita gutyo, bagereranywa n'iponje ishobora kwabsorbinga ibyo uyihaye. Ariko noneho ugasanga umwanya wawe ntago uwumarana n'abana. Abana kugira ngo ubashe kubabona ni iby'agaciro, ntitubyemeranyaho? Niba ari by'agaciro rero, ugomba guha umwanya wawe ibintu by'agaciro ufite kandi ukabishimira Imana, ukabiha umwanya. Usanga rero iyo tumaze kubigira ntabwo tuba tugibihaye agaciro, usanga kenshi tutabiha agaciro kuko twamaze kubigira. Nzakora iyindi video itwereka ibintu by'akamaro dutunze tugomba guha agaciro. Ibi rero bimaze kubimenya ngo bigufungurira imiryango yo kubona ibindi udafite. Iyo umaze kubimenya ukabishimira Imana, ukaba grateful, bigufungurira imiryango yo kubona ibindi udafite. Iyo 12 yavuzwe na Brian Tracy iravuga ngo stop excuse and start making progress.
ngo rekeraho kwitotomba rekeraho excuse nyinshi ibintu byinshi ufitiye ibisobanuro hanyuma utangire ugire icyo ubikoraho Brand Tracy yaravuze ngo duhagarike kwitotomba ahubwo tugire ikintu tutangire kugira icyo tubikoraho Quotes ni nyinshi cyane usanga kenshi hari abantu namwe mu hari zo mufite zibafasha kugira ngo zibasubizemo imbaraga Niyo mpamvu rero nifuje kugira ngo maganirize ngewe izinsubizamo imbaraga. Hari zibasubizamo namwe imbaraga. Nifuje kubaganiriza ingizi rero kugira ngo twese twongere tuziteho, twongere turebe uburyo tuzikoresha. Nacyo byaba bimaze kuzumva gusa ariko tutazishyira mu bikorwa. Ese izo tuzi tuzishyira mu bikorwa? Ese tuzisoma ryari? Nabasobanurire yuko mu gitondo ni igihe cyiza cyo kugira ngo tubashe kuzisoma kuko iyo zisomye ziba wowe muririrwana ukirirwa wumva nyine zirimo kuvibra muri wowe zirimo zirimo gukora akazi muri wowe bityo ntibihagira ibintu bibasha kuguhagarara imbere ntihagira ibintu bibasha kuguca intege mu byo wifuza kugeraho umunsi ku munsi kandi noneho ikindi bigatuma umunsi wawe uwukoresha neza nababwiye yuko hari aho Maxwell yavuze yuko ugutsinda kwawe bigize n'uburyo umunsi wawe ukoze ibyo ngibyo bituma ubasha gukoresha umunsi wawe neza kandi ukabasha kubyaza umusaruro kuzumva zonyine rero nta kintu byabitumariye ahubwo kuzishyira mu bikorwa nibyo bifite akamaro kurusha ibindi byose wowe nawe waba ufite quotes zigufasha kugira ngo ubashe kwisunika ukabona makuru ya kino kiganiro ndagusaba kugira ngo uzituganirize muri comment hanyuma noneho unatubwire ese zigufasha gute Kandi wowe wenda utari uzikoresha umunsi ku munsi ese muri izi ngizi tumaze kuvuga urumva iyagufasha ari iyihe ndabashimira mwese mwakurikiye kino kiganiro kandi nizera yuko kiri buze kudufasha ibyo byo ndabyizera kandi ziri buze kugira ngo zidufashe kugira ngo kidufashe kugira ngo twisunike tubashe kugera ku nzozi zacu wowe utarakoze subscribe kuri uru rubuga ukaba urugezeho bwa mbere ndagusaba kugira ngo nuveho udakoze subscribe kandi noneho nabandi bayikoze ndabasaba kugira ngo umusharinge bino biganiro tubashe gufasha abantu benshi batandukanye tubashe gusangira n'abantu benshi batandukanye hanyuma twe ku progress twe kwikora twenyine ahubwo twese dufatana urunana tugende twerekeza ku nzozi zacu